kuzirikana amasomo atagatifu uyu munsi, hari ibibazo byinshi biza mu bitekerezo, biza mu mutima. Bimwe muri ibyo ni ibi ngibi: ese aho kuba abasaserdoti badashaka abagore ntibyaba ari ukuwusanya n'ijambo ry'Imana? Pawulo umutagatifu yandikira Timote mu bikwiye kuranga umwepiskopi, umudiyakoni, hari nawe yamubwiye ati umudiyakoni, umwepiskopi ugomba kuba ari umugabo w'umugore umwe uzi gucunga urugo rwe, uzi kwita ku bana be. None ubungubu abepiskopi n'abasaserdoti n'abadiyakoni ntabwo ntibafite abagore, ntibafite abana. Ese kwitwara gutyo ntibyaba ari ukuwusanya ijambo ry'Imana? Ko abasaserdoti badashaka abagore ntibyaba ari ukuwusanya n'ijambo ry'Imana? Ikindi kibazo cya kabiri: ninde uhabwa inshingano zo kwita ku bandi muri Kiliziya? Bisaba iki? Ese ubishatse wese yabihabwa? Se hari igihe abantu batanga kandidature hakaba amatora? Mu Ivanjiri naho twumvise Yezu Kristu azura umuhungu w'umupfakazi. Nyina yari umupfakazi. Bwa bubasha bwa Yezu buzura buracyahari, ko muri iyi minsi tutumva batubwira bati wa mwana wo kwa runaka, wa musaza, wa muhungu, wa mugore yazutse. Abantu ba kera barasengaga kuturusha. Yezu yagiraga impuhwe nyinshi, yenda ubu ngubu ntazitwereka bihagije. Ubwo bubasha burihe, aracyabukoresha. Ubaha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Isomo rya mbere mu ibaruwa ya mbere Pawulo Mutagatifu yandikiye Timote, umutwe wa 3, umurongo wa 1 kugera ku wa 13, yatweretse ingabire dukwiye gusabira abashumba bacu. Twibukiranye ko mu nzego nyobozi muri Kiliziya ari 3 tumenyereye: urusumbya izindi n'ubwepiskopi, hanyuma hakaza ubusaserdoti, donc ubupadiri, hanyuma hakaza n'ubudiyakoni. Uyu munsi rero Pawulo yakomoje ku nzego ebyiri: ubwepiskopi n'ubudiyakoni. Mu byo yamubwiye bikwiye kuranga abo bashumba ba Kiliziya, harimo natwe ibyatugirira akamaro. Nuko yagize ati dore ijambo rigomba kwizerwa, nuko umuntu wumva ashaka ko umwepiskopi aba yifuje gushinga umurimo mwiza cyane. Bimwe mu bikwiye kumuranga harimo ubunyangamugayo, kutagira inda nini, gucisha make, kugira ubupfura, kumenya kwakira neza abamugana, kandi akaba ashoboye ibyo kwigisha. Ntakwiye kuba umunywi cyangwa umunyamahane, ahubwo agomba guhorana ineza, akazira gushotorana kandi ntawe umunyabugugu. Akamenya kugenga urugo rwe no gutoza abana be kumvira. Ibyo bigomba gukorwa mu bwiyubahe. Hanyuma umudiyakoni nawe ngo agomba kuba inyangamugayo, akazira uburyarya, ntarenze urugero mu kunywa inzoga cyangwa ngo ararikira inyungu zidaciye mu mucyo. Agomba kandi gukomera ku iyobera ry'ukwemera, arangwa n'umutima ukeye. Ibyo ni byo dukwiye guhora dusabira
abashumba bacu b'abepiskopi, b'abadiyakoni, yewe n'abapadiri nubwo batavuzwe tukabibasabira. Ariko iyi migenzo ntabwo ikwiye kuranga abo bashumba gusa, ni imigenzo ikwiye kuranga abakirisitu bose, ikwiye kuranga ababatijwe bose. Umukirisitu wese agomba kuba ari umuntu w'inyangamugayo, guharanira kuba inyangamugayo, ntajarajare mu bagore, akaba afite umugore umwe cyangwa umugabo umwe nimba yarashatse, ntagire inda nini, agacisha make, akagira ubupfura, akamenya kwakira neza abamugana, kandi akaba ashoboye ibyo kwigisha, agatoza abandi inkuru nziza, akazirikana ko muri batisimu yabaye umusaserodoti uhuza Imana n'abantu, umuhanuzi ubwira abantu Imana, ndetse n'umwami uyobora abandi ku Mana, akazira gushotorana kandi ntawe umunyabugugu, akamenya kugenga urugo rwe no gutoza abana be kumvira. Ibyo rero birareba umuntu wese, birareba umukristo wese. Ni ingabire dukwiye gusabirana, ni imico dukwiye kwitoza no gutozanya, yewe no kwibukiranya kenshi gashoboka. Ngaruka rero kuri cya kibazo, mu byo bavuze bikwiye kuranga umudiyakoni, bikwiye kuranga umwepiskopi, harimo no kuba ngo afite umugore umwe, azi gucunga neza urugo rwe, yita no ku bana be. Kandi tubona ko muri iki gihe b'abepiskopi, baba abapadiri, b'abadiyakoni, iyo n'abandi bihaye Imana badashaka, se n'ibyo aba ari ukubusanya n'iri jambo Paulo Mutagatifu yandikiye Timote? Oya, twibuke ko mu ntangiriro za Kiliziya uyu mugenzo wo kudashaka kubihaye Imana, by'umwihariko ku bepiskopi, ku bapadiri no ku badiyakoni utari uriho, waje kuza nyuma. Paulo Mutagatifu yandikiye ibaruwa, iyi disipline cyangwa se uyu mugenzo wo kudashaka wari utaratangira gushyirwa mu bikorwa. Byari ngombwa rero nabyo kubivugaho muri ubu buryo no gukoresha aya magambo yakoresheje. Ariko nyuma mu gusenga no mu gushishoza, Kiliziya yaje kumva icyo Nyagasani ashaka kuri aba bantu bashingwa umurimo mutagatifu wo kwita ku bandi kurushaho. Kuko Roho Mutagatifu, mwibuke mu Ivanjiri ya Yohana, Yezu Kristo yaravuze ati, uwo Roho Mutagatifu naza azabahishurira ukuri kose, kuko atazavuga yitumirije, azababwira ndetse n'ibyo ntababwiye. Roho Mutagatifu rero yaje gutuma Kiliziya isobanukirwa irindi jambo, cyangwa se isobanukirwa kurushaho irindi jambo n'ubundi ryari ryaranditswe na Pawulo ubwo yandikiraga Abanyakorene, ibaruwa ya mbere, umutwe wa 7. Ntabwo ari amagambo avuguruzanya, ubwo ni amagambo yuzuzanya bitewe n'igihe buri wese, buri ryose ryandikiwe, ubutumwa bwashakagwa bwagombaga gutangwa, ababuhabwaga ndetse n'igihe babuherwaga. Yandikira rero Abanyakorene ibaruwa ya mbere, umutwe wa 7, yavuze amagambo atangaje yerekana buri cyiciro cy'abantu ko bakwiye kwitwara. Agera naho avuga ati, gushaka ni byiza ariko kudashaka ni byiza kurushaho. Ati umusore utarashatse ahibikanira ibyerekeye Nyagasani, mu gihe uwashatse ahibikanira ashobora gutwarwa no guhibikanira no gushimisha umugore we. Umukobwa nawe utarashatse nawe agahihibikanira ibyerekeye Nyagasani, mu gihe uwashatse ashobora gutwarwa no guhibikanira gushimisha uwo bashakanye. Kiliziya ribona bikwiye ko wiyemeza ku mwepiskopi, wiyemeza ku mupadiri, wiyemeza ku mudiyakoni, wiyemeza kwiha Imana, akwiye rwose guhihibikanira gushimisha Nyagasani, gukorera Kiliziya n'umutima we wose n'ubwenge bwe bwose n'imbaraga ze zose. Bityo bikuzanya n'ibyo Paulo n'ubundi yabwiye Abanyefeso umutwe wa 5, ubwo agereranya urukundo rw'abashakanye n'ubumwe n'urukundo Kristo na Kiliziya bafitanye. Yumva rwose kandi akabisobanura neza ko bwa bumwe umugore agaragariza umugabo we, cyangwa se rwa rukundo umugabo agaragariza umugore we, anarwo mu by'ukuri ruri hagati ya Kristo na Kiliziya ye, runagenurwa na rwa rukundo bwa budahemuka umwepiskopi
asezeranira kiliziya, asezeranira diyoseze ashinzwe, ikamubera nk'umugore, ikamubera nk'umugeni, nawe akayibera nk'umutwe, akayibera nk'umugabo, akayibera nk'umukwe. Mwaranabibonye ko bepiskopi baba bambaye n'impeta, mwarabibonye bavandi. Ntabwo rero urugo mu myumvire mishya rero ntabwo ari rwa rugo rwa papa mama rw'abantu dusanzwe tumenyereye. Urugo rw'umwepiskopi noneho ubwo rero ibaye diyoseze. Kristo akuzwe, abana be ni twebwe yitaho, kandi muri ubwo butumwa ntabukora wenyine, yunze ubumwe n'abasaserdoti n'ubundi muri uwo mujyo. Ni ukuvuga urugo rwa padiri nyine naho atumwe, ni paruwasi ashinzwe, akoreramo ubutumwa, akamenya no kubitaho, akaba inyangamugayo. Umudiyakoni nawe bikaba uko nguko. Iryo jambo rero ntabwo rivuga, ayo magambo ntavuguruzanya, ahubwo anuzuzanya n'andi dusanga mu ivanjiri ya Matayo umutwe wa 19. Yezu Kristo avuga ku mubano w'abashakanye badakwiye gutandukana, akanavuga ati hari abavutse ari ibiremba, hari ababigizwe n'abantu, ariko hari n'abigize batyo kubera ingoma y'ijuru. Dusabire rero aba bose abo Nyagasani ahamagarira kumwiyegurira no kumwegukira ndetse no gukorera abandi, kugira ngo babe indahemuka ku masezerano yabo no ku cyo Nyagasani abifuzaho, babe babandi banahoza abo Nyagasani abatumaho nk'uko Yezu Kristo abikora mu ivanjiri. Nitubona umwepiskopi, nitubona umusaserdoti, umupadiri, nitubona umudiyakoni, nitubona uwihaye Imana, yewe nitubona n'umukristo wabatijwe wese wakurikiye Yezu Kristo, tubone Yezu Kristo umuhoza, wa wundi ugera ahari abarira bakabona ihumure, ugera ahari uwapfuye bakabona ubuzima, ugera ahari utaka agakomezwa. Nibyo Yezu Kristo rero yatweretse mu ivanjiri ya Luka umutwe wa 7 ngo yahuye n'abantu bajya guhamba. Muri ivanjiri uyu munsi harimo ibintu byinshi dukwiye kwiga. Muri icyo gihe Yezu arakomeza ajya mu mujyi witwa Nayini, abigishwa be n'abandi bantu benshi baramukurikira. Ngo agere hafi y'irembo ry'umujyi, ahura n'abahetse umurambo bajya guhamba umuhungu w'ikinege, nyina akaba yari umupfakazi, kandi abantu benshi bo muri uwo mujyi bari bamuherekeje. Ngo abantu benshi bo muri uwo mujyi bari bagize bate? Bamuherekeje. Umugenzo wo gutabarana, umuvandimwe wagize ibyago, wo mu muryango remezo, wo mu mudugudu, wo muri karitsiye, mu murenge wacu, wo muri santarari yacu. Ese iyo umuvandimwe yagize ibyago bibi byacu, ntabwo ari ukujya ku kiriyo nanjye kuvuga ngo byo kuvivuza, abantu bakiranja akareba nimba yashuhuje ba nyir'urugo, undi agahita yigendera bati yahageze. Ntabwo ari ukuhagera, ntabwo ari ukwifotoza, ntabwo ari ukurwanira kugaragaza ururabyo, ni ugukomeza uwagize ibyago, ni ukumuba hafi, ni ukumusabira, ni ukumuherekeza, ni ukumutabara nyine. Niki ijambo ry'Imana ridusaba. Umuco rero sigaye warasimbuwe n'amafaranga no kujijisha n'akarabyo ka 5 cyangwa 10 cyangwa 20. Ntabwo mpamya ko ari cyo umuntu akeneye. Akeneye umuntu yaririra, akeneye umuntu wamusabira, akamwereka ko ari hafi aho ngaho. Noneho rero hari n'ukuntu abantu basigaye bahindura n'inyito, ku buryo abantu basigaye batinya kuvuga ikiriyo, batinya kuvuga ko habaye ibyago byabaye, yewe banatinya gukoresha ijambo guhamba ngo ni ukubika umubiri. Yenda ibyo by'ayo magambo byo nta n'icyo bitwaye. Ikiriyo cyabaye guhimbaza ubuzima, nabyo ntacyo bitwaye, nta n'icyo mbitindaho. Inyito si cyo kibazo, ahubwo uburyo tubibamo duhoza umuntu koko, tukamuba hafi, tukamufasha guhura n'Imana, tukamufasha kumva ko Yezu ari umuhoza. Ntabwo ari ngombwa kwihisha inyuma y'inyito, kwihisha inyuma y'indabyo, kwihisha inyuma ya disikuru. Oya, ahubwo igikomeye ni ukuba hafi ya wa muntu. Hanyuma rero ese Yezu Kristo aracyazura? Yego, cyakora umenya atakibikora nka kuriya yabikoraga kuriya, ahubwo uburyo bwo kutuzura, bwo kudusubiza ubuzima bwabaye bwinshi, ariko kandi akanadusezeranya ko azatuzura ku munsi w'imperuka. Mu gihe tukiri hano ku isi rero aracyatwereka impuhwe ze,
aracyatwereka urukundo rwe. n'uyu munsi arakubwira ati wirira, humura, naje kukuzura, naje kugukura muri ako kaga wari urimo, naje kuguhumuriza, ndahari. ahubwo haguruka wiba imbohe y'amateka, wiba imbohe y'ibyago, reka ngufate ukuboko, reka nguhumurize, reka ngufashe. hari n'igihe rero ubutumwa nk'ubwo bwo kutuzura, bwo kuduhumuriza, bwo kuduhagurutsa awuha abandi, kwemera gufashwa n'abandi, cyangwa natwe akadutuma ku bavandimwe bacu bari mu kaga, kugira ngo tubabere Yezu uzura, Yezu uhumuriza, Yezu utabara. Nyagasani umugisha amagambo tumaze kumva yari imbuto mu buzima bwacu, kandi amahoro y'Imana arenze icyitwa ubwenge cyose asendere mu mitima n'ibitekerezo byacu muri Kristo Yezu.